RGB yaduhaye ririya tangazo rivuga ngo ibyangombwa bafite ni ibya ministeriya si ibyivuga butumwa ntago tuzi ibyangombwa Julienne yahawe ahubwo abantu ari gukomeza kubihuza na minyoni nka kwa Corinne bivuze ni biri ku mihanda biri ku mihanda biri kuhuzwa na minyoni usibye kwenda ugendeye kuri ari amagambo bagiye baterana ushobora gusanga ubundi kushaka n'umuntu bigombera kubanza kumumenya ahubwo samumenya ngira ngo wenda hari ibyibanze ubukwiye kubanza kumenya hari agatekerezo nubwo ari agatekerezo reka nakubwira umutipe yakunze umukobwa avuga ati umukobwa bibe byiza ngomba kumugeraho arahindukira ngo ajye gusenga muri ADPR ngo umukobwa yaririmbaga muri korali ako byabayeho da bishobora kuba byarabayeho kuko iyo hajemo ADPR ndabona ko byabayeho ngo umuhungu akazajya ajya mu rusengero donc urumva yaragiye abatirizwa aho uwo mukobwa adasengera azazanye rekomandasiyo nk'aho usanzwe ari umukristo abaho ngaho mu masengesho muri niba ture mu kuririmba byose aratendinga umuhungu ku buryo nawe wakubazaga ati hari urubyiruko rukizwa ahita avuga ati no barahari urugero kanaka birangira agiye gutereta wa mukobwa mukobwa ati rero umukristo nk'uyu nta wundi nkeneye usibye umuhungu nk'uyu barakundana bajya mu miryango urumva byafashe igihe kirekire mu miryango nawe urabyumva hanyuma bageraho basezerana bageze mu nzu nijoro aravuga ati rero sheri hari ibintu ntakubwiye ubu ngiye kukwereka njyewe nyawe aha turabasuhuje cyane abakurikiye Ganza TV show bino mwanya w'ikiganiro cyangwa se bimwe mu biganiro dusanga tubagezaho bitambuka kuri Ganza TV show aha ngaha rero turi kuri ligue na ahantu hasanzwe hazwi nka hano Kacyiru umuryango w'abasomyi ba Bibiliya ama rero inyubako twicayeho ni inyubako yitwa Golden Coffee Shop na ahantu umuntu ashobora kunywa agakofi yaje hano kuri ligue gusoma yaje gutembera hari sale nziza zitandukanye zikorerwamo ubukwe ibitaramo mbese ufite nk'umuryango mushaka kwidagadura nekereza ko ari ahantu heza ho kwidagadura bafite n'ibyumba hari n'amacumbi atandukanye so hari bakora n'ibintu bya fast food kugira ngo wahageze ntabwo akicwa n'inzara wanywa agakawa warangiza ukarenzaho n'inkoko kandi bimeze neza cyane bazahasure baharebe neza sawa hanyuma tugize umugisha wo kubona kuri kamera twari tumaze iminsi tutakubona ariko turongeye turakubonye karibu nanone stage ama ku bantu tutabanye ubushize mu kiganiro twatangirana ubibwira kugira ngo bamenye umuntu tugiye kuganira nitwa Turirimbe Didas ndi mu gisata cy'itangazamakuru soza iteraniro hanyuma se ako ndi na single by the way uri single dore mbivugiye kuri kamera kugira ngo utagira ngo natinye kubivuga kuri kamera ngo batambone single gute se ni gute ugwambwira ngo umusore nkawe ngo uri single biratangaje harya Yesu yarinze ava mu isi atari single Yesu se bo Yesu kuba yaragiye ari single ntekereza ko wenda atari yemerewe gushaka yego nanjye nta kinyirukanse wasanga yari umupadiri uri kubyimba bongewe nkunda kuvuga ngo nta kiri kunyirukansa nimpura n'umuntu ntabwo bizansaba kumarana nawe igihe kirekire niduhura tukemeranya nkamubwira nawe akambwira ibyo nkumva birahuje tuzabana ntabwo bizansaba ngo kujya kwiga umuntu useka ari muremure wamwibuka ntabwo ugoze ku buryo wabahura n'umuntu ukwezi kumwe mugahita mupanga ubukwe ukwezi kose ni kunini ukwezi ni kunini rega gabyo buriya umuntu wese akwereka ibyo ashaka kubona ibibi bye ntago ashobora kubikwereka ari icyo agukeneyeho niyo mpamvu ikiza rero ni ukwemera uwo muhuye akakubwiza ukuri nawe ukamubwiza ukuri hanyuma se ukamubwiye ko ukwezi kwaba ari kunini ubwo ngubwo muhuye wenda tuvuge kusa kose ukwezi kumwe nabyo menye bidashoboka
uko se ukwezi kumwe ukwezi ni kwinshi. Ukwezi wabimenya uri kuri bomboni ngaho uri kuri ubunini bw'ukwezi wabimenya uri kuri bomboni bari kukwishyuza amafaranga. Mbese ukwezi ni kunini cyane. Bivuze ngo kuri wowe ukwezi kumwe, bivuze ngo kuri wowe ukwezi kumwe uri kuhuye n'umuntu birahagije kuba mwahita mwimariye uko ufite gahunda mbwira. Okay. Hanyuma abakobwa ndabasuhuje rwose. Abakobwa baza bavuga ngo abagabo barabuze kandi abagabo ntabwo babuze, ahubwo guhuza n'umuntu nivyo biri kugorana bitewe n'uburyo iterambere ryaje. Umwe akurira aha undi agakurira aha, ugasanga guhuza ibyo mwakoranye biragoye, akaba aricyo gituma wenda abantu bataha. Ariko benshi baba bafite impungenge ngo utaramumenya ngo igihe cy'ukwezi ntabwo wamumenya, even though amezi 3 amezi 5 na bwose ngo utaramenya uwo muntu. Ese wamenya umuntu? Ese ubundi gushaka n'umuntu bigombera kubanza kumumenya? Ahubwo se wamumenya ngira ngo wenda hari iby'ibanze ubukwiye kubanza kumenya. Hari agatekerezo, nubwo ari agatekerezo reka nakubwira. Umutipe yakunze umukobwa avuga ati umukobwa bibe byiza ngomba kumugeraho. Arahindukira ngo ajye gusenga muri ADPR, ngo umukobwa yaririmbaga muri korali. Ako byabayeho da, bishobora kuba byarabayeho kuko iyo hajemo ADPR bitamara ko byabayeho. Ngo umuhungu akazajya ajya mu rusengero, donc urumva yaragiye abatirizwa aho uwo mukobwa adasengera. Azazanye rekomandasiyo nk'aho usanzwe ari umukristo, abaho ngaho mu masengesho, muri niba ture mu kuririmba byose aratendinga umuhungu, ku buryo nawe wakubazaga ati hari urubyiruko rukizwa ahita avuga ati no barahari urugero kanaka. Birangira agiye gutereta wa mukobwa. Mukobwa ati rero umukristo nk'uyu nta wundi nkeneye usibye umuhungu nk'uyu. Barakundana bajya mu miryango, urumva byafashe igihe kirekire mu miryango, nawe urabyumva. Hanyuma bageraho basezerana. Bageze mu nzu nijoro aramubwira ati rero sheri hari ibintu ntakubwiye, ubu ngiye kukwereka njyewe nyawe. Batego ko sheri ati se hari ikibazo? Ati nta kibazo mbwira. Umuhungu ati nkururira iyo kazi iri munsi y'igitanda. Asanga ni cya Primus. Ni bya Primus. Ati ubu ngewe ntunzwe na Primus. Ati nacyagiye bazaga mu rusengero nibyo bintunze. Ati sinarara ntayinywe sinayirara. Mukobwa arareba ati nsubira iwacu Kirene. Umuhungu aramubwira ati ariko icyatumye nirengagiza byose kwari ukubera wowe ndagukunda. Ubu amahoro yanjye sinzakubangamira kuko ngukunda. Nawe niba warankunze koko bigirire kuko wankunze, basi umbabarire njye nsoma ntabwo nzakubangamira. So icyo nshatse kubwira umuntu atashatse kumumenya ntabwo wamumenya. Ntabwo wamumenya, arakwisha akakwishamo munabana no mu gitanda maze no si ibyo warumbajije. Wese ubwo bikubaye wenda tuvuga urugero rumukobwa ugasanga umugabo wawe wenda n'uwo nguwo wakwihishemo anywa inzoga anywa itabi ugasanga bimeze gutyo bikubayeho, bahita uvuga uti urugo rurananirwa ugahita usenya cyangwa wakihangana ukarugumamo? Urukundo naramukunze, urukundo rusobanuye byinshi. Urukundo ni imbabazi, urukundo ni ukwihangana, urukundo ni ukwizera, urukundo ni uguca bugufi. Mbega urukundo ni ukubabarira, urukundo ni byose. None urukundo rubaho? Rubaho. Bivuze ngo mukunda ibyo ntibyatuma ntamukunda, kuko iyo ukundana n'umuntu wihanganira byose unyuramo ukarwana nabyo kugira ngo abeho kandi abeho neza, aho gushakisha uburyo bwo kumwiyegereza. Ko abantu bavuga ko urukundo rutabaho, urabivuga iki? Nabo ntibabaho. Uteze erega ikintu cyose utarabona ubuzi ko kitabaho, ariko iyo ukibonye wemera ko kibaho. Urukundo ntirubaho. Nanjye ndi mu bantu babihamye. Ushingiye kuki? Ushingiye kuki? Urukundo ni amadayimoni. Kuko Imana yakunze Imana nye abari mwisi. Ni Imana nye yose n'abantu. Ni kuko Didas yakunze runaka. Kuko nanjye nakunze uwo ntavuze byansabye kugira ibyo ntanga. Ibikise watanze ibiki? Iyo muhamagaye simba ntakaje amayinite. Iyo muhamagaye amafaranga. Nose n'urukundo cyane target.
ni urukundo kada ntabwo ari urukundo umpamagara kubera ko hari icyo unkeneyeho cyangwa ujye nguhamagara ko ntabwo mvuze guhamagara Gabi mvuze guhamagara wowe nakunze ntabwo mvuze guhamagara wowe n'ubwo umuhamagara nyine hari icyo umukeneye hari icyo ushaka ni target urukundo ni target yes urukundo urukundo n'amadayimoni urukundo ni target nuko wenda atari yose je wambwiye turaganiraho nyine ariko I can explain to you nkagusobanura urukundo ko ruhaba nkagwa n'ingero z'abarufite sinshaka kubigarukaho uzabishakira umwanya tubiganira kandi garukabiganira ntabwo nshaka kubivuga nshaka kubivugaho urukundo rekeraho sindongera kugira icyo mbivugaho ibintu by'inkundo reka tubireke twiganirira ibyacu ariko urukundo nta kintu wazumbwira njyewe erega umeze nka wa wundi washatse urugo bikamunanira arakubwira ati ubonye ibyo wirukira ariko yashatse bikamuhira arakubwira ati ko watinze mu yandi magambo uwo muhuye akubwira ibijyanye n'ibyamubaye ntekereza ko urukundo rwahozeho rwabagaho reka mbivuge gutyo urukundo rwabagaho ariko kuri ubu ngubu nta rukundo rukibaho kuko utarahura n'urufite nyine ubwo nyine ni ibisigisi by'ibyakubaye ubu n'umuntu wese atanga icyamubayeho n'icyo afite ahubwo wikwigaragariza abantu kuri wikwimena inda simbizi nimba ari byo nimba ari ibikomere simbizi nimba ari ibikomere ariko njye muri no misa analize nakoze nasanze nta rukundo rubaho rurahari rero ubwo rero tuzagaruka tuvuge ku rukundo kuko ni ikintu kirekire ntajya mbona uburyo ngisobanura kiya kincurika kikancurukura urukundo rurahari bro rurahari ndetse rutyaye rumeze neza okay hanyuma reka twivugire ku byatuzanye hamaze iminsi hariho saga cyangwa se hariho amakuru agiye atandukanye amwe muri ayo makuru ngira ngo nawe barayumvise hari abantu benshi bagiye babivugaho ukuntu hanyuma rero nanjye nabuze umwanya wo kugira ngo tubivugeho turebe icyabiteye cyangwa se aho byagiye biva mu minsi yashize twabonye RDB yandika itangazo ivuga ko yambuye ubuzima gatozi Julienne Kabanda nk'umuyobozi cyangwa se nk'umuntu wari uhagarariye Grace Room Ministries. Ni RGB not RDB. RGB merci beaucoup. Ubwo RDB na RGB biratandukanye. RDB ni ikigo cy'igihugu cy'iterambere cy'iterambere. RGB ni urwego rw'imiyoborere. Okay, merci. RGB hama rero ubwo ngubwo bajya bavugaho uburyo butandukanye naguhamagarira kugira ngo tubiganireho turebe se byaratewe n'iki hanyuma turaza kubivugaho turebe n'abagiye babivugaho nanone tutekereze se byari bikwiye cyangwa se ntibyari bikwiye ni muri uwo mujyo ubaye ikaze rero kugira ngo tubwire nibyo na icyo gihe itangazo ryansanze mu kababaro sinarisoma cyane turaza no kurisoma ryansanze mu kababaro tuvuye gushyingura tuvuye Rusoro tuvuye gushyingura umudamu wa Irene Murindahabi so narisomye amahusho kwa gusa nongera kurisomaho ndikoraho n'ikiganiro byavugaga ko Julienne Kabanda yambuwe donc Grace Room Ministry yambuwe ubuzima gatozi bwo gukorera mu gihugu yego ariko nk'ikinyamakuru cyitwa The New Times cyo cyanditse ko baganiriye ngo n'umwe muri RGB avuga ko ngo usibye ibyavugwaga by'umubatizo kuba barakoraga umubatizo batabyemerewe gukora ivugabutumwa batabyemerewe ngo hari n'andi makosa menshi ngo Grace Room yakoze nka ministeri ikora ibintu itakiye uburenganzira ariyo mpamvu bahise bayambura ubuzima gatozi ariko uwo muntu yavuze ko ndimo ndashaka ritangazo naribonye yego ariko uwo muntu yavuze ko Grace Room ishobora kwandika isaba kujurira cyangwa se donc ubwo ni igihe itanyuzwe n'icyemezo cyafashwe na RGB ishobora kwandika ijurira isaba kongera gukora cyangwa se igasaba noneho guhindurirwa ikaba church kuko yakoraga nka church yego aho kugira ngo ikore nka ministry so ubundi bo hari umuntu utari warisoma ko bisa kose bisubiramo kugira ngo n'umuntu utarisomye amenye impamvu
y'ifungwa cyangwa se yamburwa ubuzima gatozi kuri Graceroom Ministry. Ngo Kigali kwa 10 Gicurasi 2025 urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB bamenyesha abantu bose ko rwambuye icyemezo cy'ubuzima gatozi Graceroom nka ministeriya ihuriwemo n'indi miryango kubera kutubahiriza ibikubiye mu itegeko rigena imitunganyirize n'imikorere by'imiryango ishingiye ku myemerere. Graceroom yakunze gukora ibikorwa bijyanye no gusenga bikaba bihabanye n'ibikorwa ndetse n'intego y'iyi ministeriya nk'uko bigaragara mu mategeko shingiro yayo. Ushatse warekeraho yasobanutse. Yego, bivuze ngo Graceroom yafungiwe mu bintu bigaragara ko yafungiwe harimo kuba yarasengeraga abantu. Donc bakoze inshingano za church. Buriya ministeri ibarizwa kenshi muri church. Iyo harakorwa ibikorwa nka biriya, ngira ngo uzi ministeri yitwa Women Foundation Ministry yo kwa Minyoni. Yego. Ntago buriya ikora ibikorwa byo gusenga. Nubwo abantu bavuga ngo tugiye gusenga muri Women Foundation Ministry, ntago ikora ibikorwa byo gusenga. Ifite ibindi bikorwa ikora bijyanye n'abadamu, guhugura abadamu, kubashishikariza gukora, kugira ute ariko ibarizwa mu itorero ryitwa Noble Family Church rya Apostle Minyoni. Bivuze ngo iyi ministeriya ikorera mu itorero, niyo mpamvu ubona babwiriza, bagasenga, bagakora n'ibindi bikorwa, ibitaramo, ibiki, bakabatiza. Ntago ari Women Foundation Ministry bayabatije, ni Noble Family Church. Nuvuga ngo buri ministeriya iba ifite itorero igomba kubarizwamo. Ariyo mpamvu Graceroom Ministry buriya nayo yabarizwaga muri Jubilee Revival Assembly. Jubilee Revival Assembly. Iryo torero rikaba ry'umugabo wa Julienne Kabanda. Noneho byumvikanye. Bajya kwaka ubuzima gatozi rero. Batse ubuzima gatozi bwa ministeriya. Bivuze ngo ntago bari buze gukora ivugabutumwa, ntago bari buze gukora ko si itorero. Bivuze ngo ibi bikorwa bigomba gukorwa n'itorero rya Jubilee. Hanyuma ikibazo cyabaye rero, reka nguhe bibiri nzi, hari icyo kubatiza. Already kubatiza babikoze bitemewe kuko byiswe Graceroom yabatije abantu barenga 500. Ni ku binyamakuru byanditse. Niba no kugaruka ku iryo batizwa kuko benshi ntago babivuzeho rumwe. Cyari kwibatizwa se ntago ndayivugaho ngewe. Kuko kubatizwa ni umurimo. Turaza kugaruka ku buryo babatijwe kuko uramubatizo abantu bawurebye baravuze ati umubatizo ntusanzwe. Kubera iki? Babatirijwe ahantu hatemewe kuko itegeko rya amabwiriza ya RGB avuga ko abantu bagomba kubatirizwa aho ngaho mu mbizi z'urusengero. Ntabwo ari uko hatemewe kuko n'abandi babatiriza mu pisine. Ntago hemewe kuko iriya ni pisine iri publique. Ariko n'abandi basanga babatiriza amachache menshi. Icyo ndi kukubwira rero, ayo nayo ntago ijya akora. Icyo gihe bakaba barafunze Graceroom abandi barahabatirije. Ndaza kukubwira ibyo kuko ubwo ugiye kuvuga byawe ni ngo bavuze ibintu, ngo baryamye ahantu, ngo ibyo nibyo ugiye kuvuga. Zero hari RGB niba ari cyo yashingiyeho ifite zero. Oya. Hanyuma reka nikomereze ibyanjye. Ubwo se bundi ntunchallenge nziniye ko nari ngeze kandi uri icyago. Barugeze hari. So nandi kuvuga kuri biriya bya Graceroom. Ndi kuvuga ni Graceroom iyo yazanye iby'umubatizo aba ari byo abantu bavugaho cyane. Ariko niba wibuka neza muri BK Arena haherutse kubonamo igitaramo. Yego. Wigeze ubona handitseho ngo Jubilee Revival Assembly present. Hari handitseho Graceroom Ministry present. Mani magambo bakoze igikorwa kivuga butumwa kandi ntibyemewe. Ngira ngo kubyibuka muri iryo tangazo ko bitemewe. None se mbere yo kurenga aho ngaho kandi rero ureke tugenda no mu gikumujyo. Hanyuma utakomeza kundigita n'ibyo ntekereza ugahita byibagira. Yego mabuja databuje. Kuko sinibaza Arena iri mu gihugu sibyo? Arena ni inyubako tuzi twese tukubaha. Hanyuma kugira ngo uyihabwe uyikorere twese ntabwo tuyubaha. Yaba tuyubaha ni uburenganzira bwe kandi. Ivuge wowe kuko uyubaha ivuga. Okay ntacyo reka ngukure mu wowe ntuyubaha. Ndayubaha kubirangaburira. Arena ni inyubako yashyiriweho niba ari iya leta niba ari y'umushoramari ibyo byo nicyo ntaramenya. Ibyo nzabikubwira ndi kukubwira ukuntu iriya nyubako buriya leta izayigeho iyegurira abandi bantu bikorera kuko hariya
isubiza inyuma iterambere ry'abahanzi. Ibyo sibyo byatuzanye. Hanyuma nkibaza inyubako nk'iriya twese twubaha dutinya, umuntu asabye kuyikoreramo ngira ngo bamubaza ibyo agiye kuyikoreramo. Ni gute leta yafashe umwanya igasuzuma imikorere n'imikoreshereze ya Arena bakabona ko Grayson ikwiye kuyikoreramo ahubwo bigahinduka icyaha? Ntabwo ari leta yabisuzuma. Erega leta ivuze leta ubu bigize ku rundi rwego, hari inzego. None se Arena si yobowe n'ubutegetsi n'ubuyobozi? Ifite ubuyobozi bwayo. Bivuze ngo nawe ugiye muri Arena wasaba ugakora igitaramo. Bivuze ngo Arena ni inyubako y'umushoramari, ntabwo ari iya leta cyane. Hari ibikorwa leta ikora igakora icyitwa privatization. Igikorwa ikacyegurira abikorera bakakibyaza umusaruro. Harimo umugabo ndumva ari we uyigenga muri iki gihe, afite amankomuko muri South Africa. Ubwo uwo niwe twajya kubibaza rero, kandi ntago biri mu nshingano zo kujya kureba ngo Julienne ngo kuki ari uje gukora igitaramo. Ni nkuko nawe wajya kugikoreramo, icyo bapfa ni amafaranga bashyize ku isoko. Icyo cyo twigitindaho. Ibyo bintu rero yarakoze, ibyo yarakoze already byari bigaragaza ko Grace Room iri mu bikorwa by'ivugabutumwa kandi ntago ibyemerewe. Noneho cyumvikanye, barasenze bararirimba bakora ivugabutumwa bihanisha abantu. None se igiterane Julienne yarakoze ntabwo aricyo cya mbere? Ntekereza ko ari nk'inshuro, umva ari nk'inshuro 5 akore muri Arena. Ntabwo mbizi ngenze ebyiri. Uze ebyiri. Ubwa mbere yakoreyemo iminsi 2, tekereza ari iminsi 2. Ubwa mbere yakoreyemo iminsi 2. Hambaye imyeru yabo irarangira. Haciyemo iminsi menya ari ngo nacyo cyabaye ikibazo ngo bambaye ibyera. Ngo kuba barambaye ibyera ngo nabyo ni ibibazo. Ibyo ntitubigarukaho. Hanyuma umukozi w'Imana icyo gihe cyararangiye. Iminsi 2 kandi yagenze neza. Nanjye ndi mu bantu bari bahari icyo gihe. Icyo gihe rwose nagiye nanjye ku munsi wa 2 njya enjoying ibihe byiza biri muri Arena. Akenshi ngiye ibitaramo ndabikunda cyane. Hanyuma hataciye nk'ibyumweru nka 3, ndumva ari nka 3 cyangwa 2 n'igice gutyo, bongera ategurwa indi minsi 3 mufuririzo. Ariko mana bari abantu barasengaga. Bibaze ko bari bari kuvuga ngo wibaze imbaraga zaturutse kwa Seki. Banza wumvise, wibaze ko abantu babyukaga saa 10 saa 9 yego kugira ngo bajye muri Arena. Wafungura live saa 11 za mu gitondo, kabona abantu buzi Arena n'imyeru arikanze. Ari abantu ahubwo umva babashakira handi hantu basengera. Nakoze ikiganiro ndi kuvuga ko Kabanda Julienne yisanze hagati y'amenyo nk'ururimi. Gute? Buriya nubwo nagiye mvuga gutyo ntabwo ari uko nemera ihagarikwa rye, ahubwo nuko wambajije ibyatumye ahagarara. Nibyo nasobanura. Nabyo sindabibyemera neza, komeza turaza kubigeraho nabyo. Byemere cyangwa bireka. Nose nitegeko ko tubyemera cyane. Oya turaza kubiganiraho kandi n'abantu badukurikiye turaza kwandika muri comment uko babyumva, kuko uri kubivuga uko byumva n'umuntu wese yavuga uko byumva. Yego. Ndi kubivuga nk'uri gusesengura ibyo nabonye. Kabanda Julienne amakuru mfite nuko ngo afite inkomoko i Burundi. Sibyo? Reka tugenda akantu ku kandi. Yego. Apotre Mignone bivugwa ko ari umutasi w'u Rwanda. Ibintu ngiye kuvuga ndabisubiramo kuko ni ibintu byagaragaye 2023 niba ntibeshye. Niba byibuka Apotre Mignone yari afite ikitaramo i Burundi. Uburundi wikimara gufunga imipaka, n'icyo gitaramo bahise bagifunga, ndetse banavuga ko ngo Mignone ari umutasi w'u Rwanda uzabaje gutata Burundi. None aho ngaho urabyemeye. Ubutasi ndi kuvuga ibyo bavuze, ntabwo ndi kuvuga ibyo nzi. Ndi kuvuga ibyavuzwe. Byavuzwe ko Mignone azaba agiye gutata Burundi, agiye gutatira u Rwanda. Cyane ko hari n'igitaramo bagiye gukorayo kigapfa. Kandi aricyo nahereyeho. Icya kabiri, Julienne Kabanda ni Umurundi, donc sinzi niba afite ubwenegihugu bw'Ubunyarwanda cyangwa bw'Uburundi, ariko no mu mivugire yumva ko akomoka i Burundi. Yego. Kandi biranavugwa cyane. Yego. Hakaba n'utundi tuntu twagiye tuvugwa ngo
ngo Women Foundation Ministry niyo yabyaye Grace From Ministry kuko ngo Kabanda yabagayo Julienne ajya gutangiza ibindi bikorwa ndi kugira ngo tugende tubihuza ndakumva hanyuma haza n'ikindi cy'amagambo ngo bagiye baterana ngo umwe yaravuze ngo kari akagabo ngo kazaba warabyumvise ku mihanda nabyumvise ngo umuntu ngo udashinga aha urakoze ibyo bintu nitubifata by'ayo magambo yagiye ateranwa ugafata ukuntu muri iyi minsi uwitwa Kabanda Julienne yavugwaga cyane pe niyo wari uri ku gasongero urutugu rwarakuze rusumba ijosi donc Kabanda yaramaze kuvugwa cyane kuruta Mignone ntabwo arakivugwa cyane kandi si uko Mignone atateguraga ibitaramo yabiteguraga ariko ntibisakuze cyane nk'ibya Julienne Kabanda abantu bakavuga ati rero ibi bintu Mignone ashobora kuba biri inyuma kubera iki za mbaraga twabonye nibyo bari guhuza niba Mignone yaragiye gutatira igihugu bivuze ko afite imbaraga zo kuba yacubya Julienne Kabanda afite aho yavugira none uri kucyumva ndabyumva buriya muri politiki ntabwo tubyemera yego turi gusesengura ibyavuzwe ku mihanda buriya muri politiki umunyapolitike atinya abantu batatu kandi uzabigenzure nawe uzasanga ari byo yego umunyapolitike atinya umuntu w'umusitari niwe umuntu wa mbere atinya umuntu uri kuvugwa cyane umuntu uzwi n'abantu benshi aramutinya kuko message igenda direct igera ku bantu benshi umuntu wa kabiri atinya umunyamafaranga aba ari independent aba yigenga ntago akeneye umunyapolitike kandi umunyapolitike akeneye ko mwese mumukenera mu yandi magambo aho niho amutinyira uwa gatatu atinya ni umunyapolitike mugenzi we reka duhuze ibi bintu Apostle Mignone twamubonye muri politike niba ari byo kuko turi kuvuga biri ku mihanda niba ari byo koko twamubonye muri politike yareze Julienne Kabanda batangiye baterana utugambo ariko se niba ubyibuka kuri X uwitwa Bakame yaje abanza gushonda Kabanda amwita umukozi wa Sekibi ngo akorana ngo n'amajini nushaka kurekeraho impamvu nzanyemo X nayo ndayikubwira bihera kuri X turavuga ngo Bakame yasaze ngo RIB ngigengire no kugenzura ngo niba ibyo yakoze bigize icyaha yego bidateye kabiri Julienne yamba ubuzima gatozi nta kintu uri kumvamo hanyuma niyo munyapolitike atinya ba bantu Julienne nta hantu ahagaze ngo sitara arimo mu mafaranga ashobora kuba agerageza ntabwo mbizi amafaranga yose inyazi kuko umuntu wigondera arena twayikoreye murabizi umuntu wigondera arena aba ari umunyamafaranga ngaho noneho aho ngaho ari mu byiciro bibiri kandi noneho dushatse twanamushyira no muri politike Kabanda tukavuga tuti none wese ko afite amankomoka i Burundi niba yaraje gutata u Rwanda natwe ntabwo tubizi none se wambwira impamvu RGB yibutse ko mwambura ubuzima gatozi iki gihe kuki atabyibutse mbere nuko atakoraga none se RGB rega nkwereke Julienne Kabanda yakoze ibikorwa byinshi icya mbere yatangiye abantu mu mituweli yasengeye indaya ziva mu buraya ziza mu gakiza yafasha abantu abahindura ubuzima bahakazi yafasha abantu usibye na mituweli abishyirira amashuri bivuze ngo RGB buriya inzego za leta iki gihugu ukuntu nkeza iyo ufite icyo umariye igihugu baragusapotinga iyo hari ikibura bagufasha kukibona kugira ngo abantu bakomeze bakurireho si icya mbere icya kabiri perezida ubwe yarivugiye ngo niba umuntu ari umunyamahanga ndabyemerana umunyamahanga si umunyarwanda ariko se niba ashaka ubwenegihugu kandi afite icyo aramarira igihugu umuha ubwenegihugu ugira ngo urabyibuka ubundi yahaye DJ Ira yamuhaye ubwenegihugu which means RGB ntago ari urwego rukoramo abantu batajijutse ku buryo batabonye batakoze isesengura ngo barebe ibyo bintu byose Kabanda yakoze nicyo nashaka kuvuga kuki batagiye mubwira ngo rero turi kubona gukora ibitemewe ahubwo andika tugufashe ubona ibyangombwa ukore nk'itorero kubera ko hari icyo umariye abaturage kuki icyo kintu batagikoze none uyu urebye ubona byaratewe n'iki kuko RGB reka tugaruke kuri RGB izo mbaraga wenda ntituzizi niba zinahari cyazitana hari ntitubizi turi kureba ibimenyetso nakomeza ko ibimenyetso turashaka ibimenyetso bifatika ko ibyo ntiturabibona ahubwo turibaza tuti uko Julienne ufite ibimenyetso bifatika byanamurengera uko niba
RGB yarasohoye itangazo sinzi nimba yaba yarabanje gukora igenzura n'iperereza rijyanye n'ibyo Julien yakoraga ese basanze nibura ibyo yakoraga bitemewe ari byo byinshi kuruta iby'ibitemewe ese kuki basi batavuze bati reka tumuganirize tumusabe wenda baramuganije ahubwo vuga ngo kuki batabanje kumushimira ibyo yakoreye igihugu uti wenda baramuganirije ntabwo mbizi ariko ikosa bakoze kwebwe reka tuvuge ko batamuganije ko ntitubizi n'ibyo bashyize muri official statement nta n'ibyo basize muri official statement tumenye ngo baramuganije cyangwa ntibanamuganirije kuko uko bisa kose ibikorwa yakoze turabizi twagiye tubibona kuri social media yakuye abana mu burara ndetse ubundi ninde uhombye ari Julien n'igihugu uko bisa kose igihugu nicyo gihombye none se kuki ibyo bihombo bari gushyira mu gihugu bazabisobanura gute njye nasomye itegeko rishyiraho RGB yo muri 2016 RGB niyo igenzura imikorere ya serivisi zitangwa mu gihugu cyose kugira ngo barengere abaturage barebe imibereho myiza y'abaturage nitanga ibyangombwa byemerera bino by'ubuzima gatozi byemerera imiryango ishingiye ku myemerere gukora ikakora ubugenzuzi ishobora no kuyambura yari iri mu nshingano zayo ariko kitabanje kureberera niba wabyumvise habanjemo kureberera abaturage kutitashyize imbere ako kurebera abaturage ngo basapotinge uyu muntu bamufashe kubona ibyo abura kugira ngo yemererwe gukora ibyo ari gukora kuki batarebye ku byo yakoreye abaturage kuko nicyo kintu cya mbere RGB igomba gukora kureberera kantu nimba tuzabona umuyobozi wa RGB akagira icyo abivugaho ntacyo yabivugaho ntekereza ko aricyo kizadukura mu rujijo ntacyo yabivugaho kuko aganira na The New Times ibyo yasubije ni twasanze hari n'ibindi bintu byinshi binyuranyije n'amategeko yakoraga bishobora kwangiza rubanda nicyo yavuze gusa ibyo bintu ntiyabivuze ntabwo tubizi wenda aramubeshyera wenda RGB yaramubeshyera kuki atabivuze se ngo abimentioninge n'abanyarwanda tumenye ese uyu muntu buriya ntarengana se turebe koko nimba ibyo bintu byari bikwiye kumwambura ubuzima gatozi kuki atari guhabwa nibura igihe cyo kugira ibintu akosora njye cyo nemera Julien yarakosheje ese murareba oya turetse kugera aho yakosheje murabihakana nyine ndabizi birashoboka birashoboka ko yakosheje ntabwo bishoboka yakoze ibyo atemerewe mbere yuko tugira aho yakosheje reka tubanze turebe kuri ibi oya Gabi banza yemera ko yakosheje kuko yakoze ibitemewe ahubwo ibindi byose bizi ni addition buretse mbanze nkubwire ndabyemera 50% nshobora kubyemera ko yakosheje ariko nanone muri ibyo yakosheje turareba ngo uramutse ufashe ibyiza yakoze n'ibibi ibyo tuvuga ko yakosheje sibyo ese ibibi nibyo bidomina ibyiza ese ibyiza nibyo bidomina kuzana ntabwo amategeko abireba amategeko arareba ngo ibyo watse nibyo wakoze ako tujye turana n'inyungu rusange buretse itegeko ahorera kugonze niba riri kugonze rero keretse iyo haje icyitwa irengayobora iyo haje irengayobora niho bavuga bati nyine nakubwiye ngo ndi kwibaza ngo nta zindi mbaraga ziri inyuma kubera iki iyo haje irengayobora baravuga ngo turebera abaturage uyu muntu yakoze amakosa yego ariko hari icyo yaragamije cyiza yaragamije iki ariko ubundi wakora amakosa ukayakora usenga ubundi ibyo bitwaye iki usenga se ibyo itegeko erega leta ireba ubuzima abaturage babayeho ubundi ndumva amakosa yakoze ibyo atakiwe njye sindumva amakosa yakoze kuba bitanditse mu cyangombwa bamuhaye niyo makosa kuki atabivuze ati twatse uburenganzira tuzajya dukora ni amakosa ni icyaha yarenze ku mabwiriza ahubwo bari kumukangura bakamubwira ati rero tubonye ko wakoze ibitajyanye n'ibyo wasabye Gabi banza wemere ko ariko se ndabyemera ibyo uri kuvuga ni irengayobora none se ubuyobozi bubereyeho gufasha abaturage abubereyeho kubafata icyo uri kuvuga nanjye nicyo navuze ntabwo wamufashe mu ijosi iyo wakoze icyaha uremera ugasaba imbabazi ukagabanyirizwa ibihano ntabwo twavuga ntabwo tuvuga ngo Julien ngo haguruka ushinga izosi bakurenganyije bamurenganyije se gute njye ndemera ko Julien yagakwiye gufashwa ntabwo ari guhagarikwa ariko nemera nanone ko yarenze ku mabwiriza yahawe ahubwo icyo nshinja RGB nk'urwego rureberera abantu kuki bafashe bagiye kurasa isazi bakajya kuzana igifaru
ndagurugererega buri hari ibintu mbona muri iki gihugu bishobora kuzateza ikintu kitari cyiza nanze kukivuga mu izina ryacyo buriya iyi RGB itegeko rishyiraho rirasobanutse ngenda rarisomye rirasobanutse ni ryiza nibyo yarije gukora buriya ni urwego rwigenga ntugire ngo ni urwa leta ni urwego rwigenga niba yarije kureberera abaturage muri rusange ubiri kubareberera icya kabiri kuri iki kintu kijyanye n'imyemerere ashobora kuba ari umuntu umwe ufata icyemezo ku myemerere atari abantu bose muri RGB baticara ngo bajye muri board bakiganireho kuko ibijyanye n'imyemerere ntago bijyanwa n'ibijyanye na politiki icya kabiri iyi myemerere reba ejo bundi bageze gutya bafunze insengero ntago narekaramye ngo mvuge ngo barabikoze kuko baduhaye statement none isobanutse batubwira ngo tumaze imyaka 5 twamaze imyaka 5 dukoranye inama n'abahagarariye amadini twemeza ibi ntibabikoze insengero zirafunga aho RGB yabikoze neza pe hanyuma babandi bujuje ibisabwa kuki batafunguriwe ahubwo babona abenshi bari kuzuza ibisabwa bagahita bashyira ahandi mabwiriza noneho yo kubananiza urumva ko hazamo ikintu cyo kurwanya imyemerere cyo kuyitsikamira ibi bintu rero bishobora kuzateza ikintu kitari cyiza simbizi nimba koko RGB nkuko bimbwiye nimba ari urwego rwikorera atari urwego rwegamiye kuri leta ntabwo ari urwego rwa leta cyaba ari ikibazo leta yabiri kurangarana kuko nabo ubwabo urubwirwa n'iki niba atari ibwiriza rituruka muri leta anubwiye ko ari nuzi yabo none se ibyo tubona mu nyandiko nibyo tubona muri acting urumva ni ikigo cyigenga nimba leta idafite imikoranire ya hafi na RGB haba hariho kurangara k'ubuyobozi bw'igihugu RGB ni urwego rwigenga sibyo uru rwego rutanga buri gihembwe rutanga raporo kuri perezida aho se ntihaba hari ibintu bamuha mu raporo no kuri minisitiri w'intebe aho ntihaba harimo ibintu bamuha raporo hakaba n'ibyo batamuha ejo bundi perezida avuga ngo bari kuvuga ngo ndakizi cy'amatora ntabwo yakivuzeho nuko atarakizi se njye nemera umurongo RGB yari yashyizeho wa mbere ariko nese bro hari ahantu wajyaga nk'ahantu bari basaba parikingi ko nta n'inzira igeza y'imodoka ubundi parikingi n'iki sibyo njye nemera ko hari amakosa yakozwe na RGB yego kandi cyane cyane kuri ibintu by'imyemerere RGB iri gukora amakosa akomeye kandi bizayigaruka tuzajya twumve ngo kera habagaho ikigo cyitwaga urwego rwitwaga RGB rutakibaho izo ni inkuru tuzabarira abana bacu kubera iki iyi mikorere izateza ikintu kitari cyiza imyemerere bro ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo mve ubukomere bw'imyemerere kugira ngo abazungu bashobora abanyafrika babanje kubigisha imyemerere hakurikiraho icyitwa colonization ni kukumvisha imbaraga z'imyemerere zituma umuntu yizirikaho igisasa akagenda agapfa ngo agiye mu ijoro imbaraga z'imyemerere zituma umuntu amara iminsi 20 atarya iyi myemerere nibakomeza guforosinga abantu ku myemerere bagakomeza guforosinga abantu ku myemerere insengero zirafunzwe kwa Kabanda Jeanne harafunzwe ejo bundi turumva ngo kwa Minyoni hafunzwe twumve ngo kwa Gitwaza hafunze kandi bro ikintu wumvishe kuri social media pay attention hari ikintu ama guverinoma akora cya propaganda bajye gusenya ibintu bakabanza bakabisohorera muri social media bakabishyira muri rubanda noneho bakumva rubanda irareacta nabi bagahita babyandika ko ari fake news bakumva nta kibazo kinini nubwo kiraba ariko ntago cyagira ingaruka nini bakakireka kikaza ngiye kugwingera 3 zikwereka ko ibyo bintu ari ibyo no mu Rwanda bashobora kuba babikoresha ejo bundi Kongo hari intambara koma bakohereza ibisasu mu Rwanda tukohereza ibindi bisama bya bintu ni ibintu twakunze twese ariko kuri social media no wahereye ikintu kivuga ngo noneho mushatse mwatwongeza umusoro kuko tumenya aho ujye haciye kangahe ntago imisoro yatangiye kuza yikubitaho ngaho haza ikindi ngo Kabanda Julienne ngo akorana na se kimwe ahubwo na Gitwaza yitonde ntago twabonye Julienne bamwambura ubuzima gatozi Gitwaza se ntubuka muri 2000 na kangahe nibuka umwaka ariko ni muri 2012 na 3 muri iyo myaka gutyo kuzamura
ushobora kuba 12 na 3 na 4 gutyo bavuga ngo agikuzimu gitwaza abo kumva bavuga ngo banamugaruye ku kibuga cy'indege ngo bari mu isanduku umugore ngo yamusanze ngo mu nzu ibyo byo ni ibintu by'abantu babidafite rero ati kabiri ngo Julienne ngo akorana ngo n'imyuka mibi bahita bafunga rero icyo uzajya ubona kuri social media ujye umenya ngo kiri mu nzira cyo kiri mu nzira buriya ntibasohoye rino tangazo ngo ryo gusohora mu makwe abantu bakavuga ngo ni ibiki sawa byaratangiye ibintu byo gusora umukwe icyo nashatse kuvuga niba RGB ibintu bigomba kwitondera ibi bintu by'imyemerere ubwo nanze kuvuga ibijyanye n'ubukungu bw'igihugu oya ikijyanye n'imyemerere cyo ni ikintu gikomeye kuko niba bafata abantu nka Julienne Kabanda wateranishaga imbaga bare niterane abantu bangahe 4,500 4,500 bitanu ni bingahe muri arena iri muri 5,000 bityo fata 5,000 byateraniraga ahantu sora ni 5 gusa ntabwo niyo ko 5 shaka birenga yarenga arena 5 irarenga muri arena ntabwo habura 10,000 nibura fata 10,000 byuje arena bikunda umuntu kandi unasubiye inyuma ukajya ku ma platform ya Grace Room ukumva n'ibyahavugirwaga wumva nta kugumura abantu kuri ntekereza ko ibintu byose byaberaga muri Grace Room byari byungura umukristo cyangwa se byungura umuntu ahubwo binabigisha gukora ngiye cyo navugaga rero hariya muri RGB hakwiye kuba harimo umupasiteri atari uvuga ngo yize theology ahubwo rero wa mupasiteri wabaye umupasiteri mu itorero runaka akaba asobanukiwe ibintu by'ubuhanuzi akaba nawe yuzura uwo mwuka kugira ngo muri RGB nibatangira kwiga ku muntu wuzuye umwuka abo uwa mbere mu gutanga igitekerezo cy'uko umwuka ukora abizi ako nushyiramo umunyabwenge ngo wize cyane ntabwo arasobanukirwa ibyo bintu kuko byahishwe abanyabwenge bisobanurirwa abaswa icyo nicyo nari nshatse kuvuga icya kabiri hakaba harimo umuntu niba wenda ireberera niba RGB ireberera n'itangazamakuru hakaba harimo umuntu w'umunyamakuru wize iryo tangazamakuru cyangwa akaba atararigize ariko warikoze abantu bose bakaba bamuzi iyo bafashe icyemezo bakavuga ngo iriya torero twarifunze kubera ibi ngibi wa mupasiteri arimo turavuga tuti ni ukuri kw'Imana ubwo hari muri ya mupasiteri byagenzuwe neza itangazamakuru barifatira ibihano runaka wenda riri ikigo runaka ubwo kanaka arimo akaba abizi yarabanye natwe nibyo buriya byagenzuwe neza nk'uko buriya Imana Yesu kubera ko yabaye mwese niyo mpamvu dusabira ku bajyanye n'imyemerere akavuga ati rero Imana bababarire iriya se nayibayemo iracanganye sibyo rero buri rwego rwakwiye kuba rufitemo umuntu hariya simbizi niba ariko bimeze ariko nabyo birakenewe atari uko umuntu yize ahubwo kubera ko icyo kintu yakibayemo akanagikora akamenyana n'abagikora niwo umuti waba mwiza naho bitari ibyo ngibyo iyi RGB iyi ngiyi muri kubona ntekereza ko uko ni ko ubitekereza ariko nanone bishobora kudakunda mpamvu ko bigoranye none se nimba muri RGB bashyizemo umupasiteri bivuze ngo izindi nzego zayazohereza umukandida wabo kugira ngo bahagarare muri RGB kandi ntabwo byakunda oya urabona igihugu kiyobowe na perezida wa repubulika yego ariko buri rwego rufite abaruhagarariye yego ndabizi harimo minisiteri ya siporo abo bose perezida ahabwa raporo yo muri siporo arabimenya yo mu buhinzi arabimenya imyidagaduro ibyo byose arabimenya bivuze iki rero muri RGB nk'urwego rwigenga kubera ko atari urwa leta ngo rurajya kumenya ngo ibya minisiteri ya siporo ngo ibya minisiteri y'iki rugomba kuba rufite utundi dushami twarwo bakarwubaka bati hano dufitemo delegasiyo babyita dufite ishami wenda ry'imyemerere dufite ishami ry'ibi ngibi bagashaka uburyo nyine buri kintu bakigiraho amakuru sibyo no kuzajya gufata ibihano
umuntu uri mu myemerere, umuryango ushingiye ku myemerere, ugafatwa n'umuntu wize leadership udafite n'idini abarizwamo, cyangwa akaba abarizwa mu rya runaka. Abantu bafata ibyemezo bikakaye abenshi ushobora gusanga ari nanjye ni abapagani ariko sinabyo mvuze, ntabyo mvuze nubwo bisohotse ntabyo mvuze. Ni gute wafata abantu nk'abari bari gusenga mu by'ukuri wenda ntibasengeye ahantu hatemewe, icyo tucyemera turacyemeranya, ntabwo basengeye ahantu hatemewe, hari hemewe kuko ni ahantu hemewe. Wenda abo bazafatira ahantu hatemewe bo bose bazabakoresha icyo bashaka, ngo nibarangiza ngo basanga ahantu nka hariya bavuge ngo ntimuzongere gusenga. Ariko ngenda byemera, ngiye kubabuza gusenga, ngo icyo ntemera ni uburyo bwakozwe. Reka ibyo tunabisoze, reka ibyo tubisoze. Oya, ibisoze utabyemeye utayobya abantu. Reka tubisoze gusa turacyategereje ukuri bakoze ibintu bitemewe. Icya mbere dutegereje ijambo rya Julienne nyirizina. Natarivuga ubundi azavuga iki? Azavuga ngo nakoze ibitemewe mu mbabarire. Ngira ngo ntabwo arajya kuri kamera kuva ibintu byawe. Bo wenda twebwe RGB yaduhaye ririya tangazo rivuga ngo ibyangombwa bafite ni ibya ministeriya, si ibyivugabutumwa, ntabwo tuzi ibyangombwa Julienne yahawe, sibyo? Wenda baramubeshye nabyo kuko ntibabitubwiye, sibyo? Icyo tugenderaho ni uko ministeriya idakora ibyo bintu, igomba kubibarizwa mu itorero akaba ariryo. Buriya rega iyo bavuga ngo Jubilee Revival Church yabatije abana yakoze igiterane ahangaha, umufatanyabikorwa ni Grace Room Ministry, buriya nta nicyo byari gutwara. Ariko kubera ko byiswe Grace Room Ministry kandi itabyemerewe, bari barenze ku mabwiriza. Ahubwo RGB ntago yabaye umubyeyi uri guhana umwana, umwana umuhana umwereka ikosa ariko unamufasha ngo ni nko kwica imbeba ukayicisha kinubi. Kandi nakubwiye ngo umuntu ajya kurasa isasu akajya gufata igifaru cya burenda akajya kurasa isazi. Ibaze nawe iki kintu. Ariko RGB ikintu itakoze ntabwo yabaye nk'umubyeyi. Naho kuvuga ngo Julienne ngo verisiyo ya Julienne nawe arabizi, niyo mpamvu atavuze. Yakoze ibintu binyuranyije n'ibyasabye, ahubwo wenda bishobora kuba kutamenya. Uko kutamenya yagombaga gukosorwa neza, agafashwa kubona uburenganzira, kuko byari bimaze kugaragara ko ari kugirira umusaruro abandi bantu. Yes, nicyo ngicyo nge numva nabivugaho. Ntacyo ubwo ngubwo reka ahubwo abantu ari gukomeza kubihuza na minyoni nka kwa Corinne bivuze, ni biri ku mihanda, biri ku mihanda biri kuhuzwa na minyoni. Usibye ko wenda ugendeye kuri ariya magambo bagiye baterana ushobora gusangamo ukuri naho, ariko behind ikindi cyo kuvuga ngo Julienne ngo akorana n'amasatani ndabihakanye. Ndabyemeye kandi ndabihakanye. Kuki? Yabyemeye kandi erega Imana irakora na Satani agakora. Sinafashe Julienne ari kugikuzimu ngo azane imbaraga. Izo mbaraga urazemera? Uremera ko zibaho? None urazihakana wewe? Zikuzimu? Ikuzimu hako wahagaragaza wavuga abaho ni spiritual. Ariko kuzimu ntihabaho. Hari ubushakashatsi, hari igitabo nasomye cy'ubushakashatsi ngo Abarusiya bashaka kumenya what's behind mw'isi m'imbere kuno mu butaka kinjiramo hagati. Ngo nawe ucukuye wabimenya. Geographically oya ntabwo wagerayo. Geographically habaho igice cyitwa mental hariya hagati muri centre, hakabamo lower na upper. Noneho bashaka kugera muri mental. Muri mental rero geographically habayemo icyitwa maguma, igikoma. Biriya bintu twise igikoma bishyushye cyane bimeze nk'igikoma, ari byo bitera kuruka kw'ibirunga. Amavari buriya ni ibiki? Amavari ni ibiyaga n'ibiki? Oya, valley urabona valley si ibishanga. Ibishanga ni swamp. Valley imisozi. Oya, valley urabona amaguma ishobora kuza igakubita ahantu hagakora bend hakika uko hitse nyine. Noneho hakabaho za mountain guformaho kw'imisozi, ibintu nk'ibyo. Abantu bize geography barabiturusha. Yego, icyo bita amaguma bavuga ko ari ibikoma biba bishyushye
kubera ubushyuhe bihora bimuvinga. yego Sometimes nibyo bikubita ahantu byasohoka hanze bagahita buriya ari nk'umusozi ari nka mo Kigali magumaze yakubitamo zigasohoka ntabwo yabikira umusozi ahita hitwa ikirunga ahita hitwa ikirunga so rero ngo baracukuye bahura n'ubushyuhe ariko ngo bumva ngo n'urusaku rw'ibintu byinshi biri gusakuza ngo basohoka bari kwirukanka bajya kuvuga ibyabaye abandi ngo basezera muri ako kazi bari barimo ko gushaka kumenya ibiri hasi imbere. Bivuze ngo ni ubushakashatsi bw'Abarusiya butashyizwe hanze cyane ariko igitabo cyo cyagezeho kirasohoka nubwo urabizi ko Western Europe Western countries biriya bya Amerika n'Uburayi bakunda guhisha ubushakashatsi butari ubwabo gusa byageze birasohoka. Birashoboka ko rero twebwe ibintu tutarabona tuba twumva bitabaho. Yego Bishoboka ko habaho ntabwo tubizi. Numvishe witwa Alice ngo yagiye ngo yafashe igi ngo aterera nanjye nafashe igi nditereye mu mazi hanga gukinguka ariko mbo Sofa ayikuzimu bavuga ngiye makuru numva nuko ngo nabira bintu Alice yavuze byose ari ibintu by'ibihuha biri aho ngaho. Oya ari itorero ngo ryo muri Amerika igitwa meditation. Meditation ushobora kubikora ukabona ibintu bidahari. Rero urabona iyo uryamye urarota hari igihe urota uri ahantu runaka. Yego ushobora kurotera uri ahantu hameze gutyo akaba hitwa ikuzimu. None si ijuru ari byo nijoro ntiwaryemera. Reka nzatumira umupasiteri umwe. Hari umupasiteri umwe tuziranye. Ntabwo yabisobanukira. Namayobera amatagatifu ko padiri habaho. Padiri avuze ko amayobera amatagatifu. Nta wabimenyereye. Ubwo ndaje mbishaka amakuru arambuye kuko ndashaka kubimenya ibintu byo kuranga ikuzimu wenda ijoro ryo ushobora kuryemera kuko ndi umukristo. Ubwo aho ngaho rero ntabwo waba ukiri umunyamakuru waba uri umufana. Reka dushobora kuganira nanjye nkakwereka ko ijoro ritabaho. Ijoro ritabaho. Okay, nta kibicicigana reka tukibike. Hanyuma reka ibyo tubihagarikira ariko amakuru hejuru yene na Grace Room ngira ngo wenda ibizajya andi tuzatumenya nyuma tuzatuyabagezaho. Andi tugira amahirwe tukaganira cyangwa se tukabona icyo RGB bivugaho umugisha. Hanyuma mu gihe Jure nawe ataragera icyo dutangariza kwifungwa cyangwa se kuyamburwa by'ubuzima gatozi rya Grace Room nabyo ubwo ngubwo tuzabibagezaho uko bizajya bigenda ibihe bisimbura n'iteka. So